Muri make ikintu nshaka cyose navuye nuzuye no mu rugo sinigeze njya n'ikintu na kimwe kwereka navuze ati nta mpamvu yo kuvanga ibi bintu nari ndumva afite amafaranga none se sha wamunyeretse we komeza ureke amanze nkubwire twatura si tuvuye aho ngaho nubwo yasansaba namba ngo atambwira ngo service yose nzanshaka nzajya mubwira nyine kwereka nari mubwira ngo nyine mbaye nanabandi muri ghetto kandi nyine tukitwishura inzu tukanahaha bika nyine kamubwira ko bigorana kubona akoresha ibindi bintu bitandukanye rero atambwira ngo ibyo sinzabwira ikibazo undi munsi ngo nimba ari n'akazi mfite nkareke nakoze iki naravuze ati saho nkuye nakoze ntukunda gukora naravuze ko sinabijyaga nanywaga n'icyayi ariko yesu ambwira ngo ngomba kuzajya mpakikisha ko nafashe umugati na bureba mu gitondo saa sita nimugoroba uri kumva abandi bana ahubwo ndikumva utazanashakwa nuwagiye mu buzima bwa sponsor uzanashakwa mbese mbona ko nyine ari sawa mani umunyereye ubu tumeranye neza nyine ahubwo ubu twari dufitanye gahunda ngo n'ufitanye gahunda yari afite gahunda ubungubu gahubwo rero nje ariyo gahunda nayo mfite Nari mugiye guhura. Eh, usanga afite kunja kunyeshereza nzara nyine nanye ntsena nk'abandi. Abandi bana. Hanya nyana muri shopping nyabo shopping izindi myenda. Ndakoze nawe nti woroshe. Wakumva uri kuvuga gahoro n'akaji gatoya. Witonze yagira ngo uroroshe. Ubwo atwaye mugabo abandi rero atuje. Eh.
Ego mana. Ubu ni nyenda mwana. Ngo so umugore we nago ufata uzabigenza gute? Umugore nago. Ntuzugira ubwoba ko umugore yo bimenye. Oya sinamuhamagara ari wabo. Akenshi nokunda kumpamagara. Araguhamagara. Akenshi nokunda kumpamagara. Dufite ahantu tugiye kujya duhurira nawe afite umwanya nyine munsi. Uyu munsi nibwo agira ofu nawe ga. Eh, agira ofu no munsi. Uyu munsi nibwo aruhuka. Noneho eh, ntari bito. Eh? Nese waretse tukajyana nyine nange nkamubona nange nkajya kuri izo nkoko. Sha nako yatinze kumpamagara twadushanye gahunda. Sha ntagaza akunda ko ari undi muntu umubona. Nizi ko kimwihisha. Kugira ngo kumushakira. Yego Sheri. Yego Sheri. Meze gute? Namahoro namahoro meze gute? Sha nanye ndisa. Uri hehe? Sha nageze mu rugo iwanyu ndakubura sinzano wagiye. Nari nsohotse gatoya. Nsohotse gatoya Sheri. Nasi nasi ngutegereze mu rugo cyangwa uragaruka? Kanze nkubwire ngwino nari ndi hahandi tuzaduhurira. Eh amwe kuri ka gati kintuza. Eh kuri ka gati ni wundi. Amwe ko ndagwagara nyuma y'urupango. Eh ngwino duhurira hahandi ndagukumbuye. Uri kumwe nande? Nari ndi njyenyine. Eh. Banguka. Sandaje mu kanya minota itanu ndabahanyuze. Sandaje banguka. Ni wese? Mani, ko nshaka kumubona se. Wamwumvishije rero? Sha namwumvishe avuga neza. Sha nawe ngo wumvishe ukuntu twadushakirira hano. Abasheri babaye abasheri. None se, sha rero reka dutandukane agiye kuza. Kandi nambwiye ko ndi njyenyine. Ushobora umwana muwaretse basi nkamureba shayambwiye ko namubwiye ko ndi njyenyine reka mubone turimwe ryonyine ndahita ngenda nta nubwo basi mwebwe muhita mubona sitori zanyu nimubona gutyo sinari ndahita ngenda basi ngendera ahantu hihisha ngo umubone gusa ariko se nshaka ko atubona araza he njyenyine nakunda araza he araza he tujye guhurira hano agiye kuza kunsanga hano reka nshaka shaka ahantu hihisha yirukanka yirukanka Sheri? Hey, Sheri. Kutaza. Ndi mu nzu ahubwo ndi ya. Ndi hafi kukugeraho. Ngwino uransanga, ngwino duhure ndi hahandi. Sha nawe ngiye kwagira mu munota umwe ndaba nkugezeho kabisa. Banguka ni ukuri. Ah, Sheri. Mura. Makuriya. Nimeza. Enda hano ryoshe umeze neza uyu munsi. Ahubwo Sheri, ko uyu munsi ari rwarotse twagiye kumushinga umusatsi. Ariko ko tuzaduhura hose ni ibibazo, nta munsi utazaba ari ibibazo. Sha, nyemereye. Kwikwemerera ariko niba wende wari uzi cyari kinzanye se? Ngiye cyaje kukureba. Ngiye cyaje kukuzanye. Ninje kukureba. Kwanza twagaruka gukoresha inzara tukajya tujya cyo uyu munsi kwa mada yagiye sinzi igihe ari busohokere kabisa ari buze kuzira so kandi uyu munsi ni umunsi wanjye wa off mbatumye tatwiriza gusa merci none se uzabimeshereza ryari ko ni reka tuzakore next tugwe next week se gaze kandi yashize cyane gaze wenda wenda tukaza kureba uko tubigenza wayo wayo nomera kuri phone ya None sari wari ugiye he? Ko nageze mu rugo nkakubura. Nsohotse gatoya, ariko uyu munsi ndabona ko nta niba nk'ahantu hagiye. Oya, uyu munsi yari wofu yanjye, niyo mpamvu ndi relaxe, ni gutembera muri karitsiye. Nsize madamu urugo. Oya, nasize yari asohotseho, yari agiye, ariko kubera ko ntazi igihe yari buze kuzira. Even that, ariko ni umunsi ngomba kuruhuka. Iyindi gahunda twayikora next week. Nsohotse Ya, nesi nakujyana.
ne nta kujyana hose urankunda eh ya no nabizi neza ah munsi wa mugara nabimenya eh mugara uzaba bimubwiye sobya ko nta wese ah munta ni mpamvu rero nta mpamvu yo kumenya uko uzajya nkora ibyo nkeneye sijali sijali kabisa uko na wewe sijali eh none se Nunse ari nunse wari wabwiye yubushize kakano washaka gukora kaga shop washaka gutangiza nana byageze byose n'entengereje nyine ko ari ngene nanca bigishora eh musiduka rishize ni diramaje nashatse ahantu ku muhanda heza kafite n'isoko ku buryo abakiriya nzabona kubwira kandi nawe uzajya nzarira Așa, deci nu am vizis. Ce am avut? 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 Ce Orobe aho urimushya kabisa. Eh. Wenda nuko naruhutse umunsi ada nta stress yakazi kenshi kabagahari. Naruhuka nka ndyama. Sawa akumbo. Hm? Cyumwe cyo sawari kinini. Ya, bade, cyumwe ni kinini. Na stress ubyukugenda ubyukugenda. Niyi mbeho rero iri muri kino gihe umba bigoye. Abigoye ariko twatwihanganira. Ya, cyane. Njye zajya yangana ko njye mba na bote. Utegereje. Ya, bizajya ndabirangira gahoro gahoro. Shari nara sumeza gato. Eh? Sungu ba bigenze bite. Yesu. Arumugabo wagiye gukinisha kuri. Warubizi neza ko uri arumugabo wagiye gukinisha kuri. Unyitondeho mukobwa. Unyitondeho.